Bite musore wanjye, uraho uraho, iracamo. Mwana G. Yo. Mwana, reka nkubwire mwana, ariko G, mfite akabazo kamwe. Akahe kabazo se mwana? Ibitoma ntabwo nyizi, wenda mu Kinyarwanda nakwiyamenya, ariko nyine mu Gafaransa nkakongereza. Imitoma? Nagira ngo urebe. Yo kubwira umukobwa wa uri kumutereta se? Byahatari. Uzi yuko ibyo bintu wajya wongera byize mu ishuri? Buriya iyo mbona ari umukozi w'Imana, ubukobwa bw'inaha bwose ujya ubona buca n'ubujipo bugera mu kibuno, buca n'ubwambaye za pasura zimeze, mbona yarabutwaye aho, kubera ijambo ry'Imana rivuga ngo pasiteri ntukarangare. Sasa rero ubu ngize amahirwe umudafite ikintu nshaka, mbwira nk'udutoma nyine twa fresh, buryo icyo cyana nzagira agatugishitu. None reka mubwire imitoma ya yindi iri bugufashe wa mukobwa wigize akaraha kajyayo, ndakubwiza uko arahita agaruka. Nibyo nshaka. Umutoma wa mbere, umutoma wa mbere: "I love toi, I love toi." Hey. I love toi. Hey. Undi noneho wari urangiza: "Jamais." Kandi jamais nari nkuzi kera, ahubwo nari narawibagiwe jamais. Erega kubera kwiga cyane y'amashuri yarakutwaye, bisigaye byariba. Jamais. Jamais. Hariho bita "I kundi you". I kundi you. I kundi. Bivuga ngo ndagukunda cyane rwose, naragenda apfa burundu. Noneho dore akanyuma, noneho binashoboka leta akuramo umutima we, ahita awushyira mu wawe. Wose ukeneye. Nkawutahana. Nushaka ari nawe utura wonyine. Uwo niwo mutoma w'umunsi. Uwo mutoma wita "I some you". Arahita asoma, azahita nsoma. Amayo byihuse cyane. Birabaye. Cyane rwose, reka mubwire, akira. Njye n'ibica- We manuka utaranabyibagirwa ugereyo. Rwakejo njye n'ibicamo, nzagukubita uturawundi. Oya, manuka rwose ugereyo, manuka se ko ndeba ushaka kuzamuka umeze nkaho umerekeje. Ubwo naheje. Sawa sawa musaza. Eric Biki gute umusa ndakubona ku micyo, nta kintu wambaza. Ameze fresh. Cyose yakumana nawe ku cyango cya dayi. Cyangwa ndabona uri. Meze ute? Amakuru se mwana umusa cya cyane se mwana warakinjije fresh. Ahubwo ndagishaka. Yeba. Ahubwo mbwira, mapu zimeze gute? Bashumurije imbwa zandiye amana abiri. Abana izo ni inzoga, abantu babeshya. Ubwo nyine ntabwo wahuye na wa mujama wacu bita Rwaka bakwigisha imitoma. Ubwo se waragiye ujyana imitoma nka jamais? Nese jamais, jamais se n'ibikimana? Jamais mani ni umutoma wemeza fresh. Ariko numva hano bavuga ngo Rwaka yarenze. Ugahita ucyura umwana fresh. Uwo noneho rero umusaza, ubwo nyine uzarebe ukuntu wankubita ikinamba cya Rwaka, tubane twaganira ibintu byunguka, urumva ageze ku cyo cyana. Kabisa nanjye. Nubwo duturanye kirarenze, ndagitinya. Ubu buno kano kanya mu misenge kukireba fresh. Ah sha, reka nigendere mwana. Sawa, Bi. Reka ngereyo. Ubwo nyine uzamubwira. Harimo imbiri. Uzamubwira niba byanaciyemo cyangwa bitaciyemo. Ya. Nanjye ngere vuba. Meze tise sister? Ikibazo iki hano? Nari narakubuze. Ntambaza iki? I kundi you. Iki? Nyine nari mvuze I love it. Ni umusazi? Ntabwo ari ugusara, mfite urukundo ahubwo fresh oje yanakuvugisha indimi. Uri kuvuga ni ibiki? Ukunda nde? Je love toi fo, ndakwemera byandaje. Urankunda? Jamais, jamais rwose, ndagukunda oje fresh, jamais rwose. Jamais nyine. Gusa ibyo uvuze urabizi. Nyine ntibishoboka, unkunda gute kandi bidashoboka se? Izera ko ndabizi ko rwose wahise unankunda, ahubwo akanyuma nyine tu I some you. Iki? I some you. Ariko Rwaka nimufata kugira ngo ambeshye ngo jamais, ngo ni umuto.